Ariko ku mutoza Robertinho, iki cyumweru hari ibintu agiye guhindura. One, umusore Azizi Basane, cya mbere ni uko agiye azaza mu mikino ikurikira, azajya aza mu kibuga asimbuwe, right? Azizi Basane byemejwe ko ajya agomba kuza mu kibuga asimbuye, ndetse hagati ye na Adama Bakayoko, mu gihe Abdoulaye Jallow mu myitozo azagaragaza urwego rwo hejuru, Adama Bakayoko nawe azajya aza mu kibuga asimbuye, azane na Azizi Basane mu gice cya kabiri, right? Abo ni abakinnyi babiri uwo ndimo ndababwira. Ikindi kandi, umuntu bita Nsabimana Aimable nawe barimo barabitekerezaho ko yaza abanza mu kibuga muri defense ya Rayon Sport, akagira gute? Agasimbura Youssou Diagne, akajya abanza mu kibuga. Icyo nacyo muri weekend ku mukino bafitanye na Kiyovu, icyo nacyo bazagishyira umurongo mwiza uboneye. Nawe Rayon Sport, cyagaragaye nuko iyi defense nayo hari ukuntu, alright, wenda ibitego byose ntabwo ari uko, ntabwo aba ari defense, ariko burya Nsabimana Aimable ni umuntu ugonga cyane, azi kuganya duel, azi mbese n'umukinnyi uzi kwita, ni ubona ko ari umusore tu Pepe Rwapo kurusha aba bakinnyi ba Omar Gning na Youssou Diagne. Ni abahanga, bazi gukina umupira, ariko mu bintu byo kugongana ntago bakunda gukora duel, kuganya duel. Nsabimana Aimable nawe muri iki cyumweru umutoza Robertinho agiye gutangira kumukoresha imyitozo abanza muri ekipe ya mbere, kugira ngo arebe ko wenda yakora ya duo ya mbere ya Omar Gning ndetse na Nsabimana Aimable. Icyo ni icya mbere kuri umutoza Robertinho. Ikindi kintu bagiye gukoraho, ngo bashaka gutsinda umukino wa Kiyovu, bagahita bagira mental, bagahita bagira icyizere, bagatangira rwa rugendo rwabo rwo gutsinda imikino, right? Ku cyumweru ngo Kiyovu, ku mukino bafitanye na Kiyovu, ngo nta bintu byo ku mbese, ngo bashaka iriya match, ngo niyo match izabagarura mu murongo mwiza cyane. Bagiye gukora imyitozo iki cyumweru, bagiye gukurikirana ibya Abdoulaye Jallow, bamurebe neza cyane, barebe ko hari ikintu yabafasha. Ariko right, uyu mukinnyi Abdoulaye Jallow birariko ko azabona iminota kuri match afitanye na Kiyovu, kuko uyu mukinnyi ashobora kuzabona iminota rwose, ndetse n'undi mukinnyi babiri like ko ubundi abakinnyi batatu, ndetse n'uyu munyasenegal n'uyu munyamari Suleiman Dafe nawe bagiye gukora imyitozo. Robertinho araza kugira gute? Kumureba icyumweru cyose, araza kuba yamenye nimba amukeneye cyangwa atamukeneye. Ubwo ni ekipa ya siporo, ibyo barimo barabiganira neza cyane, ariko mu buyobozi ndetse na staff barimo barashaka kugira gute? Kwegerana, bagafatanya akaboko, bagafatanya urugendo kugira ngo bagaruke mu murongo mwiza cyane. Ariko abafana, mbibutsa akantu: abakinnyi murimo murabaharasinga cyane. Mu abafana bamwe na bamwe bagerageze kumva ko ekipe itahora mu bihe byiza cyane, ekipe iratsindwa, right? Mugerageze mu ma supporting na APR FC nayo rega ntabwo buriya nayo ntizatsinda imikino yose. Na APR FC mu mikino yabanje abafana barariraga bavuga bati ikipe ntigenda, ikipe bibaho nyine, mu byakire. Abafana nuko ari aho bigira nyine bakavuga cyane, ariko mutuze, ibintu bizagenda neza, ni marato.